Isura ya 84 yitiriwe ugusandara yahishuriwe Imaka igizwe n'imirongo 25. Bismillahirrahmanirrahim. Ku izina rya Allah nyirimpuhwe nyirimbabazi. Idha as-samaa'u shaqqat, Igihe ikirere kizasandara wa adhinat li rabbiha wa huqqat, nuko kikumvira itegeko rya Nyagasani wacyo, kandi ibyo birakwiye ko kimwumvira. wa idha al-ardu muddat, N'igihe isi izaringanizwa, wa alqat ma fiha wa takhallat, maze igasohora ibiyirimo, ni ukuvuga abapfuye, igasigariraho. wa adhinat li rabbiha wa huqqat, Nuko ikumvira itegeko rya Nyagasani wayo, kandi ibyo birakwiye kwimwumvira. ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Yewe muntu, mu by'ukuri ukorana umuhati imirimo yawe ugana kwa Nyagasani wawe, kandi muzahura ku munsi w'imperuka. فأما من أوتي كتابه بيمينه Bityo wa wundi uzahabwa igitabo cye mu kuboko kw'iburyo, فسوف يحاسب حسابا يسيرا azabarurirwa mu buryo bworoshye, وينقلب إلى أهله مسرورا kandi azasubira mu bantu be yishimye. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره Naho wa wundi uzahabwa igitabo cy'inyuma y'umugongo we, فسوف يدعو ثبورا azisabira kurimbuka, ويصلى سعيرا kandi azahira mu muriro ugurumana. إنه كان في أهله مسرورا. Mu by'ukuri mu buzima bwo ku isi yabaga mu muryango we yishimye. إنه ظن أن لن يحور. Kandi mu by'ukuri yibwiraga ko atazagaruka kwa Nyagasani we. بلى إن ربه كان به بصيرا. Nyamara si byo, mu by'ukuri Nyagasani we yabaga amubona neza. فلا أقسم بالشفق Bityo ndahiye igicu gitukura cy'izuba rirenga, والليل وما وسق nijoro n'ibyo ritwikira byose, والقمر إذا اتسق n'ukwezi igihe kuzuye. لتركبن طبقا عن طبق Ko rwose muzanyura mu byiciro bitandukanye mu buzima bwa hano ku isi no ku munsi w'imperuka. فما لهم لا يؤمنون Ese babaye bate kuki batemera? وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون Ndetse n'iyo basomewe Korani ntibajya bubama. بل الذين كفروا يكذبون Ahubwo abahakanye bahinyura intumwa Muhamadi n'inyigisho ze. والله أعلم بما يوعون Kandi arazi neza ibyo bahisha mu mitima yabo. فبشرهم بعذاب أليم Bityo bagezeho inkuru y'ibihano bibabaza. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. Uretse ba bandi bemeye bakanakora ibikorwa byiza,
bazagororerwa ibihembo bidashira.